Banza nyine wumve, banza wumve, kuko nakubwiye ibintu by'abasobanuzi. Aka gasobanuye hari abantu bakabonye ubu, ntago bazi inzira twaciyemo kugira ngo kano gasobanuye tukadwanirire. Aka gasobanuye hari umunsi umwe kari kagiye gucika. Twafashe izangushe ba Pike, ba Master P, ba Junior, ba Rocky, tujya ku maradiyo en plus. Urumva bagaciye, tujya ku maradiyo turakadwana, turakadefanda. Ariko wowe uraza agasobanuye ukamenya ejo bundi. Faire attention. Muhanganye n'ab'inyarwanda. Fe tuhanganye n'ab'inyarwanda, gasobanuye bagiye kugaca. Byose barabizi, ntabyo bazi. Rero iyo umuntu aje ngo atundike abasobanuzi arafashe we abyihorere. Ni ukuvuga ngo uwo muntu nareke gufata aba legend ngo abagereranye n'abarimo ku N'abarimo, yes. N'aba-upcoming. Aba legend abareke. Aba upcoming tubafate nk'aho ari abana biga. Urumva we yagombaga gufata aba legend ukwabo, kabwira ati: "Bano mbashize ukwabo." Muri woro wanyu n'icyiciro cyanyu. Bano ntabwo bavugwaho. Bano bafite byinshi bakoze, kuko bano bana bagiye kuza Bafate nka abashyashya kubera bano. Bafate nka ba Gihanga ngo mizana bahanze u Rwanda. Noneho ugafata rwa rutonde rw'abana wo ukarujyaho, rw'abo basobanuzi ukarujyaho, ariko bariya bakuru ntubavuge, bareke. Nubwo baba batagikora. Nibwo bapfa kuba batagikora. Barakoze. Bareke. Urajya kuvuga Mike, uramuvuga azi ibigwi bya Mike, ariko my friend, ntari utazi Mike. Oya, Mike ngo niwe wakuye agafilime mu Buganda akazana mu Rwanda, kuko ukuntu numva Ariko ko na Yangubwe turamuzi. Na Yanga yigiye kuri Mike. Pike Ibyo numva aramufashe. nimba ari ibyo. Pike aramufashe, amushize ngo ku ba abantu ku wa 13. Pike aramuzi. Pike yamushyize kuri 10. 13. Azi abantu bamukunda Pike we. Uzaba ntago twebwe dukundwa n'abantu bavuza nduru, dukunda abantu bashora. Barekura amafaranga. Barekura amafaranga. Ari nayo mpamvu mukamazemo igihe. Yes, niyo mpamvu tugihari. Njye ntabwo nshaka ba bafana bavuza nduru, no. Bagwegwe. Njyewe mfite abafana banjye bavuga ati: "Hano hari amarushanwa agiye kuba, bari bunuri." Ntiyaherutse kuba se ntibanoye? Yego rwose. Baranuye bakoresha telefoni zabo. Ijwi rimwe ryari ngo 100. Eh. Nibwo uwo muntu watwibye nawe, urumva, ariko naratowe. Yaraturiye. Pike uzi abantu afite. Yaraturiye. Uzi abantu afite hano muri iki gisata. Noneho uramufashe umushyira ku 13. Just nshuti yanjye, uzikosore. Ewana. Uzikosore. Ubwo nawe Abasobanuzi abyumve, ni uko bareke. muzazinga hano. Ubareke. Eh. Ibyo abasobanuzi ubireke. Ukore ibiganiro byawe, ariko abasobanuzi wibishyira, ntubafate ngo ubashyire ku rutonde. Yakuza. Eh. Ku bwawe, abasobanuzi 10 ba mbere mu Rwanda, uwakubwira ati mu rutonde, mbese utariye, reka mvuge ruswa, utariye ruswa, umuntu akavuga ati, nawe wishyiremo. Ntuvuge abasobanuzi ngo ushyiremo abandi, wowe wikuremo, sibyo? Nawe urimo abasobanuzi 10 ba mbere mu Rwanda, twagiye. Jewe abasobanuzi 10 mu Rwanda. Nakubwiye, ushobora kuba ufite amashuri, ariko ibintu ujemo banza ubimenyere ubumenyi bwabyo bw'amajwi yabyo. Wowe uje uvuga nka runaka, wowe uri muri icya career yawe urimo urayica. Ntago bazaba bavuga wowe, bazavuga ati runaka, bakavuga ati ni runaka, wese si runaka arimo arigana runaka. Urimo uravuga ibintu bya runaka. Shaka ibyawe, himba ibyawe, uvuga ukwawe, barakwemera. Kuki ushaka kwigana ibya runaka? Ibya runaka bireke, utangire ibyawe, birakunda. Nta kintu kidakunda kuri isi y'Imana wagishizemo ubushake no gutuza, urabimenya. Ariko uzumva umusobanuzi yaje arimo arasobanura nka runaka. Njyewe iyo mbumvisha abo, nyita mvuga ati uyu nta musobanuzi umurimo, shaka ibyawe. Ntabwo uzamera nka Junior, ntabwo uzamera nka Sankara, ntabwo uzamera nka Rocky, ntabwo uzamera nka Pike, ntabwo uzamera na Master P, nka Yakuza, ntabwo uzamera nkanjye, ntibibaho. Yakuza azasigara Yakuza, Pike azasigara ari Pike, Master P azasigara ari Master Pike. Urumva, ni ukuvuga wowe Ba wowe. shaka ibyawe. Ube wowe. Ba wowe. Twebwe ko twaje ari ibyacu, ari ibyanjye. Rocky ko yaje ari we, ko Kandi ataje ari yarize. Yakuza, azana slang ze. Azana ibye, ntibyafashe. Ibintu ntabwo byabaye kuri mawuzuzuzuzu kuri we. Mawojojo. Byabanje kuba mawuzuzu, Biba mawujuju. bihita bijya kumera mawutata uno. Jye ubu numiwe, ndacyakomeza nkicara nkiga. Niyo mpamvu ngewe yakuza ndibona mugira inama. Ni ukuri, nakora ishuri ibi bintu bitekerezeho, cyangwa se n'abantu muri comment batubwiye ngo yakuza kora ishuri. Utekereza ko nyuma y'imyaka 5 agasobanuye kazakageze ku ruhe rwego mu Rwanda? Rumeze neza, rwaba rumeze neza. Ikinagaragara, yakuze yaza kuba wenda avuga ati: "Ah, iri shuri narikoze." Ubu ntabwo twakabaye turi kumva abantu bavuga ngo ibaba, umusobanuzi bita ibaba avuga nka Perfect. Nka Perfect. No, ntabwo byari ibyo kubaho. bintu byakabaye bihari. Oya. Ahubwo nuko nyine kano kantu, wa mugani nanjye mpise mbona ko agasobanuye kacu kaba katari ku murongo neza. No, Hakabaye kari mu kavuyo. hari ishuri Kari mu kavuyo. rishobora kuba ryigisha Kuko icyo umuziki. nakubwira, abasobanuzi bamaze kuba benshi. Muri bo benshi, buri umwe yaje asobanura. Njye nshobora kumenya ijwi rya runaka, wowe nkavuga ati: "Filimi zikubereye nizi, izo urimo ntabwo ari izawe, zireke." Garuka. Aho si Izo iwawe. zirimo zireke, jya muri izi. Ariko abasobanuzi ntabyo bazi. Niho hakubereye hariya. Cyane. Romantic, ufite na emotion muri wowe. Ziriya filimi zifite emotion. Zigira muri we, banza ubyumve. Amarangamutima. Amarangamutima. Kabisa, Banza akuzure. uyiyumvemo. Uyiyumvemo, bibamo utata uno. Bibamo utata uno muri wowe, ubyumve. Ariko uraje niki niki, urasobanuye, ni handi bakubwira ati: "Yakoze arabakoma." Mfite emotion muri njye indimo. Kariya kantu ka buri musobanuzi ko kwikina, buri musobanuzi wese akumva yikinnye, yikinnye, yikinnye. Oh, kariya kantu kava ku ki? Ni inganzi iba yabona cyane, uko babona barusha. Rero abasobanuzi bameze nk'abaraperi. Abaraperi ntabwo bajya bemerana, urumva? Abaraperi ntabwo bajya bemerana. Ariko wajye wemera ko runaka kurenze. Kaniga. Uvuga ati kanige. Namubwira ati: "Wamfashije." Wamfashize. Ariko umusobanuzi akoza agaseri kamwe kuri uyu muhanda, barimo baramukina. Ngo, akabyimba no. Twakoze amaseason menshi cyane. Pike yakoze amaseason menshi cyane, Master P yakoze amaseason menshi cyane, Roka hari amaseason menshi cyane yakoze, Junior, Sankara, abo ni n'abatitulaire njye nkuhaye, bakoze amaseason menshi, still baracyahari. None se Sankara ntabwo agenda akagaruka, kandi akagaruka mu kibuga ari titulaire? Ari titulaire. Agiye. None se ntiyagarutse? Ntabwo arimo arica amajini? Ari no gukora amafilime menshi cyane. Ntabwo arimo arabakubita? Byafo. Arimo pum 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 pum, arimo arakubita. Junior yagiye akagaruka, ntabwo arimo arica? Biriya byo Junior- babyita Ejo gute? bundi Niba ntabwo yakoze uzi. filimi? Junior sari amafilimi yakoze, ntarimo arahitinga? Abo nibo bita basiye. Nibo bita masiye. Nibwo yagenda, akagenda akamara imyaka, ijwi rigaruka ari rya rindi. Ariko nanone numvishe ko ngo hari intervention turimo turaganira. Wenda ni byiza ko ndi kubikubaza, hari notion mbifiteho ngo aba DJ nabo ngo bagira uruhare mu kuba aba basobanuzi benshi cyane bajya kwigana bagenzi babo. Ngeje ejo bundi hari umwana uherutse kuza mu gasobanuye, ntabwo ndi bumuvuge izina, ntacyo byamarira. Ariko uwo mwana yaraje, ngiye kubona hari urubuga tubamo, rubamo abasobanuzi bake n'aba DJ. Arangije umwana umwe ahitamo umuntu umwe w'umu DJ w'umwanzi, ahita amubwira ati, ahita avuga ati: "Umusa urarenze." Ariko ikintu cyambabaje ni ukuntu yamubwiye ngo urarenze ibaba, yarangiza akamwongereraho ngo uvuga nka Rocky. Ngo man, ngo urarenze, ngo uzi ko uvuga nka Rocky, ngo wagira ngo uri umuvandimwe we. Umwana arangije aragenda aricara, ariko njye ntabwo namuhereje, naramuhamagaye. Ndamuga: "Ese bro, urarenze siko bari kukubwira?" Ni yego. Ni bande bari kubikubwira? Arabambwira abasobanuzi, aba DJ nka batatu cyangwa bane. Arangije ahita ambwira ati: "Nyine niko bari kumbwira." Ndakubwira ati: "Kuba bari kubikubwira ko urenze ibaba ntaribi, ahubwo ikibazo ni uko bari kubikubwira bakakongeraho kuvuga nka Rocky. Ese urumva ibyo bintu bikunejeje wowe, sibyo?" Nambwira ati: "Bro, wowe hari ahantu wazagera, ihangane wikorere filime, sibyo? Zawe za jare zawe, reka kumvira bari aba DJ batazakugusha." Hashize igihe gitoya mbona ahise afubura filime yande? Ya Rocky. Hakubiseho iminsi 2, Rocky abagize ate? Arayikoze. Rero icyo kintu rero, burya hari aba, njye sinzi, aba ba DJ, abantu bacuruza filime, abo ba DJ njye nimukabambwire, abo ba DJ ntabwo ari beza. Mubibwire Alex, niwe mukuru wabo. DJ Alex niwe Alex mukuru w'aba Maker. DJ. DJ Alex Maker. Niwe mukuru wabo. Alex Maker nzi wa kera cyangwa? Aracyakora se? Ni umujene w'inzobe wanjye. Nkubaze, umujene w'inzobe? Mbarusha imana. Ah. Uwaje vuba. Niwe mukuru w'aba DJ, ubu niwe mukuru w'aba DJ ariko rero. Banza nkubwire, njye ninkubwira aba DJ, nzi aba DJ ba mbere, abo bamaze Nta n'ubwo imyaka. ushaka kubamenya. Abo nibo ba DJ beza, ariko uranzana bano ejo bundi arakubonyera umusobanuzi ngo ebana, ngo urarenze, arimo aragukina, akubeshyebeshya ngo bana urarenze, ngo ukora nka Umuhe Rocky. filime agiye. Rocky nakora ya filimi wakoze barayisiba direct, arahita ayisiba. Uwo mu DJ urimo arakubeshya arahita ayisiba. Ntukifuze gukora filimi Rocky yakoze. Nta nubwo ayireba. Ntukahure. Ntuzanabyifuze. Reka nkubwire abantu ngiye kubwira, ntuzahurire kuri filimi Rocky yakoze. Cyangwa Junior. Cyangwa Junior, cyangwa Pike, cyangwa Sankara. Cyangwa Yakuza. Cyangwa se Master P. Cyangwa Yakuza. Cyangwa se nanjye. Ugiye gukora Ndagukoma. filime yakoze. Ndagukoma bikaba zeri ibyawe. Urihangana, ikibanza cyawe ugahita ukijyana mu cyaro, ikindi kikaguma mu mujyi. Ukabijyana. So rero abo ba DJ barabashuka. Kora ibyawe wa mwana we urimo uranyumva, musobanuzi we, kora ibyawe, ibyawe bikuvemo ku giti cyawe, ukora ibyawe, ntiwigane runaka. Runaka amaze kubaka izina rye, ahubwo urimo uramwubakira irindi zina. Urimo guteranya. Nimba wigana Rocky, Rocky urimo uramwubakira ibindi bigwi, kuko uzayumva wese, uzi ko Rocky Umwana uririmba nka umwana usobanura nka nka Rocky. Rocky. Aravuga izina Rocky, ntabwo avuga izina umusobanuzi wowe, ntabwo aza kuvuga izina ryawe, aravuga: "Uyu muntu asobanura nka Rocky." Umusobanuzi ko asobanura nka Rocky. Rocky yari amanota aba yayabonye, wowe uri kuri zeru. Zira mu ijwi ryawe, nta kidashoboka. Ubyice, ubisasanure. Ubyice. Paka bikoze. Paka bikoze. Bizakunda. Njye ndibuka akantu ibaba ntangira gusobanura. Yakuza yaramamagaye, sinzi nimba byibuka. Yakuza yaramamagaye arambwira ati: "Mwana, uri gukora filime nta kibazo, ni neza, ariko uri kuvuga nka runaka, bireke." Narababaye. Avuze ati: "Uyu mukaritasi, uyu muginga koko arambwiye ngo ngewe ngo mbireke, kandi numva ari byiza." Ndangije arambwira ati: "Bro, ibyo bintu byihorere, si ibyawe. Kora ibyawe." Ibyawe. Nukora ibyawe nibyo bizakunda. Kandi koko nyiri baba waranabyumvishe bwa mbere nkitangira gukora rwose, nabaga ari nk'umuntu nshaka kuvuga nkawe, ariko uyu mutipe akimara kubimbwira bwa mbere ntabwo nabyumvise. Dore rero ikintu cyatumye mbyumva: nakoze filime, sinzayibagirwa, nakoze filime y'iginde yitwa Ruduramadefu, yari filime irangira. Ndangije njya ku mu DJ, barayicuranga, barayicuranga, bamaze kuyicuranga, barangije maze umuniga aravuga ati: "Kwese ngo ukora ko twumva yahinduye ijwi, bro?" Se niwe wabivuga? Buratse gato, oya, njyewe ni bimwe mu rugero nanze. Ni bimwe mu rugero nanze. Njyewe yaravuze ati, aba DJ baravuze bati: "Ko twumva Rocky ari kuvuga bitandukanye." Bitandukanye. Kuva uwo munsi nahise nshaka ukuntu mvuga kwanjye utameze nk'uko. Kugira Abanyarwanda rero. Oya, ntabwo ari njye wivugaga, njye ntabwo ari njye wivugaga ibaba. Njyewe ikintu nakoraga, ubundi ahangaha turimo turaganira turebe, njye ntabwo ari njye wivugaga, ariko nanjye byigeze kumbaho. Njye maze imyaka 5 mu gasobanuye. Ariko muri iyo myaka 5, nko mu mwaka umwe nawumaze uriya mutipe ngerageza kugendera mu bye, ariko nyuma yaho nkimara uyu mutipe kumpamagara, akimara kumpamagara yakuze, terime nashatse izanjye. Urumva, nkashaka kwihimbira terime zanjye, nkashaka kuvuga ibyanjye. Naho nashakaga kwica nkawe ndahabura. Mpita mihorera. Yakuza, wenda nanjye ndi umwe mu bantu bagushimira, batera ikirenge mu cyawe, ahubwo hari ikibazo mfite. Yakuza ni umuhanga cyane, uyu mutipe ni umuhanga. Urumva ko ishyaka ryo kuguhamagara, akaguhamagara wowe wiryamiye, ahubwo ati: "Bro, uri gukora ibintu ni byiza, ariko man," ariko akayishyiraho akaguha ati: "Oya." Yakuza niko ateye, aranakubwira ati: "Umva twumvikane, nubyanga uzambwira mu myaka 3 iri imbere." Iri imbere. Ubu ntabwo uri kubyumva, ariko muri 3 iri imbere uzabyumva. Yakuza, hari umu DJ umwe umaze n'igihe kinini cyane, aherutse gukora urutonde ibaba. Urutonde yakoze urutonde rw'abasobanuzi. We yafashe abasobanuzi 60 bose, abakora n'abadakora, kuko buriya abasobanuzi bashobora kuba barabayeho mu Rwanda baragera muri za 63. We urutonde yakoze bageramo. Ariko noneho ahita akora urutonde. Abantu benshi cyane ntabwo bumvikanye nawe, sindi bumuvuge izina, nta kintu byamarira, ariko abantu bose ntabwo bumvikanye nawe kuko bakurikije uburyo uwo muntu yakoze urutonde. Njye ntabwo ndi bugendere kuri urwo rutonde. Impamvu nari burugendereho ni uko wowe utigeze unarwumva. Urakoze cyane kumbwira uwo mu DJ, nanjye sinza kuba namuvugaho. Uriya mu DJ niko abibona, nkawe abitekereza, niko abibona. Kuko tugiye kureba mu ba DJ bamaze igihe, uriya ntago arimo. Ntago arimo. Ntago arimo. Urumva hari abantu baza, wowe akabona ibintu ako kanya, agahita abona uko abibona. Ruriya rutonde yakoze nararwumvishe. Wafashe umwanya urarwumva rwose. Nararwumvishe. Maze kudwumva narasetse cyane. Urajya gufata umuntu nka Mike ukamushyira mu bantu sinzi ba 40 na Ye, yabashyize Mike yari uwa 43. Mike uzi ibigwi Baba, yakoze ku muri kantu kano karabaye. gasobanuye. Azi Mike ibigwi afite muri iyi industry. Ya na za Terminator, Terminator nazo yari Uretse azikoze gato. Mike. Azi Mike ibigwi afite muri kano gasobanuye. Nibwo Mike yaba atagisobanura, ariko afite ibigwi. Niwe wazanye 43. Niwe, abo nibo bantu agasobanuye hano mu Rwanda kaje kubera ba Mike. Urumva uramufata ukamushyira mu bantu 40. Narabyumvishe. Naba Ubwo muratandukane n'uwavuze ngo Tom Close ntakirimo. Aha. Nyine. Tubagereranye abo bantu. Uwo muntu atandukanye n'umuntu wafashe Guma Guma. Guma Guma, umuntu ahanganye n'abantu akavuga afata Guma Guma akajugunya ngo ntakirimo. Urumva Batandukaniye. hagati aho nyiri kuri Mike. Mike ngewe ni umusobanuzi ma respect nubaha. Nubaha. Wowe mu DJ utazi w'ejo bundi ukoze urutonde wo kubitekereza, ese uri judge uwuhe? Ninde wakubwiye gushyira urutonde abasobanuro? Abasobanuro se urabazi? Ubwo abaziho iki? Ubaziho iki? Ibihe bigwi ubaziho? Ufashe Mike ku 40 na bangahe? Afashe Dida Kurete nimba yamugize 18, ngewe wamfashe ngo yanshize muri 20, narasetse cyane, 20. Umuntu waje mu 10 ba mbere mutekereza ko batagomba kuba barimo. Ni bose yashizemo, abantu bose yashizemo ba bandi. Burya hari abasobanuzi twita ba Covid, hari abasobanuzi baje muri Covid. Ameze nka ba Nyagisi. Urumva Uwa kera hari nyine abasobanuzi ariko. baje muri Covid. We gute ufata abasobanuzi baje muri Covid? We ngenda mugira inama ntazongere kujya mu bintu ntazongere gukora ibintu byo gupanga abasobanuzi. Byo gutebya. Abari gutebya. Abasobanuzi nabihorere. Abari gutebya. Nabihorere, kuko buri musobanuzi aho ari wose hari ikintu runaka ashoboye, icyo bamuziho. We nufate ngo yo ngo nareba ngo ajye yifatira abana baje vuba mu gasobanuye ari baganira bo, ariko abantu b'aba legend abihorere. None yakuza ntabwo umuntu ashobora kuza muri Covid nk'uko bivuze ko dore cyane ko ariyo yatumye yagaragaje abantu benshi. Impano z'abantu zaragaragaye muri Covid kereka utarakoze. Ntabwo umuntu ashobora kuza muri Covid ariko akaza ari umuhanga ku buryo uvuga ashobora kuvuga ati aba bantu, uyu mwana ari urwego ubona ko yashyizeho ibintu. Sibyo, nkuko tuvuga ngo Rocky yaraje aza nyuma ariko ari gukora kandi agakora ni legend, ntabwo wakwifuza guhura nawe. Ntabwo abo bana bo bashobora kugaragara. Nari nanzeho urugero kuri Nyakso ariko ntabwo namutanzeho ko ari umuswa. Oya. Namuvuze ko ari umuswa nuko nawe twamumenye cyane muri Covid na za Sinanze Fatima. abasobanuzi bashobora kugaragara, ariko ibintu uriya rutonde yakoze ni urwo yitekereje n'amarangamutima ye, sibyo? Ariko ntazabyongere byo kuvuga abasobanuzi Zamukubita ngo yamushize inkoni hano, ku binyago. ngo yamushize hano. Urumva? Babyita gukubita Nabireke biriya, akakinyago. nabireke, nakomeze akore ibiganiro bye bindi, ariko iby'abasobanuzi Mukubita abyikorere, ikinyafu. abireke, kuko agasobanuye aho kavuye naho kageze Mukubita nabireke. ikinyafu wowe gusa. Bagenzi be bamugira inama ahubwo, kuko hari abansiye muri kano kazi b'inshuti ze. Abo nibo bamubwire. Ntabwo ari ngombwa tumuvuge. Ni inshuti yanjye, ntabwo ari ngombwa tumuvuge, ni inshuti Inde? yanjye. Inde? Ni ukubaga. Ntago muzi. Gusa ikintu ni nayo mpamvu buriya nkunda Yakuza. Yakuza avuga ukuri. Njyewe uru rutonde, Yakuza yararusomye, ndimo imbere muri uru rutonde. Yanshizemo imbere pe, ndi mu bantu ba mbere. Ariko kuba wamfata ntabwo ari ukwiyaka icyizere. Warangiza ukavuga ngo mbo njye mba numva ubundi umuntu wagakwiriye gukora urutonde yakabanza akazana aba legend imbere. Urumva ibaba? Kuko abo nibo batumye kano gasobanuye Barazana kagihari. aba legend, sibyo? Bamaze kwicara ku myanya yabo y'icyubahiro, nk'uko Yanga yamugize uwa mbere. Yanga kuko yamugize uwa mbere. Comment dufite. Nta comment Yamara twagira. kubashyira imbere, ubundi tukabareka, kuko hari ibintu byinshi cyane bakoze kandi na n'ubu bagikora, kuko abenshi muri bo baracyari mu kazi, bari no gukora. Banza nyine wumve, banza wumve, kuko nakubwiye ibintu by'abasobanuzi. Aka gasobanuye hari abantu bakabonye ubu, ntago bazi inzira twaciyemo kugira ngo kano gasobanuye tukarwanirire. Aka gasobanuye hari umunsi umwe kari kagiye gucika. Twafashe izangushe ba Pike, ba Master P, ba Junior, ba Rocky, tujya ku maradiyo en plus. Urumva bagaciye, tujya ku maradiyo turakarwana, turakadefanda. Ariko wowe uraza agasobanuye ukamenya ejo bundi. Faire attention. Muhanganye n'ab'inyarwanda. Fe tuhanganye n'ab'inyarwanda, gasobanuye bagiye kugaca. Byose barabizi, ntabyo bazi. Rero iyo umuntu aje ngo atundike abasobanuzi arafashe we abyihorere. Ni ukuvuga ngo uwo muntu nareke gufata aba legend ngo abagereranye n'abarimo ku N'abarimo, yes. N'aba-upcoming. Aba legend ni abareke. Aba upcoming tubafate nk'aho ari abana biga. Urumva, we yagombaga gufata aba legend ukwabo, kabwira ati: "Bano mbashize ukwabo." Muri woro wanyu n'icyiciro cyanyu. Bano ntabwo bavugwaho. Bano bafite byinshi bakoze, kuko bano bana bagiye kuza Bafate nka abashyashya kubera bano. Bafate nka ba Gihanga ngo mizana bahanze u Rwanda. Noneho ugafata rwa rutonde rw'abana, wo ukarujyaho rw'abo basobanuzi ukarujyaho, ariko bariya bakuru ntubavuge, bareke. Nubwo baba batagikora, bapfa Nibwo kuba batagikora, barakoze. Bareke. Urajya kuvuga Mike, uramuvuga azi ibigwi bya Mike, ariko my friend, ntari utazi Mike. Oya, Mike ngo niwe wakuye agafilime mu Buganda akazana mu Rwanda, kuko ukuntu numva Ariko ko na Mike Yanga ubwe uramuzi? Na Yanga yigiye kuri Mike. Pike Ibyo numva aramufashe. nimba ari byo. Pike aramufashe, amushize ngo ku ba cumi na abantu ku wa 13. Pike aramuzi. Pike yamushyize kuri 10 na 13. Azi abantu bamukunda Pike we. Uzaba ntago twebwe dukundwa n'abantu bavuza nduru. Dukunda abantu bashora. Barekura amafaranga. Barekura amafaranga. Ari nayo mpamvu mukamazemo igihe. Yes, niyo mpamvu tugihari. Njye ntabwo nshaka ba bafana bavuza nduru, no. Bagwegwe. Njyewe mfite abafana banjye bavuga ati: "Hano hari amarushanwa agiye kuba, bari bunuri." Ntiyaherutse kuba se ntibanoye? Yego rwose. Baranuye bakoresha telefoni zabo. Ijwi rimwe ryari ngo 100. Nibwo uwo muntu watwibye nawe, urumva, ariko naratowe. Yaraturiye. Pike ibyo uzi abantu ndabyibuka, afite. Yaraturiye. Uzi abantu afite hano muri iki gisata. Noneho uramufashe umushyira ku 13. Just nshuti yanjye, uzikosore. Ewana. Uzikosore. Ubwo nawe Abasobanuzi abyumve, ni uko bareke. muzagenga hano. Ubareke. Ibyo abasobanuzi ubireke. Ukore ibiganiro byawe, ariko abasobanuzi wibishyira ntubafate ngo ubashyire ku rutonde. Yakuza, ku bwawe abasobanuzi 10 ba mbere mu Rwanda, uwakubwira ati mu rutonde mbese utariye, reka mvuge ruswa, utariye ruswa, umuntu akavuga nawe wishyiremo. Ntuvuge abasobanuzi ngo ushyiremo abandi, wowe wikuremo, sibyo? Nawe urimo abasobanuzi 10 ba mbere mu Rwanda, twagiye. Jewe abasobanuzi 10 mu Rwanda nakubwira ati: "Aba bantu ngiye kubashyira hano." Yanga tumuhe icyubahiro cye, sibyo? Nkashyira Pike. Kabiri. Gatatu. Nkashyira Rocky. Kane. Kane nkashyira Junior. Gatanu. Gatanu nkazamo Gatandatu. Sankara akazamo. Karindwi. Master P akazamo. Umunani. Li akazamo. Icyenda. Didi akazamo. 10. Wa 10 nkashyira uyu mwana bita Saga. Uramuzi Saga? Abantu 10 ba bawe barabonetse. Yes, exactly. Urumva ko Aho hantu ntabwo ari ruswa. Oya, urumva ko ubundi reka nkubwize ukuri, buriya ni ukuvuga kuko kino kiganiro abantu bazakireba, sibyo? Ariko hari aho twari twavuze Yanga twari twamuhaye icyubahiro cye. Ubwo bari 9. Ntabwo twamubaze. Yanga twamubaze. Ntabwo twamubaze. Ku ruhande tumuha icyubahiro cye. Yanga ntari mu 10. Yanga aricaye arimo kureba. Ubwo mu bandi ngomba gushira mwaho ako kantu uzakongeremo, ugashiremo King Mike, umwami Mike. King Mike. Ubwo Ni ukuvuga ngo Yanga aricaye ni umwami, abandi bose Ni Bariya bandi ntibajya inyuma. Ntibajya inyuma kuko ubundi nyirizina abasobanuzi 10 N'ababapanga. N'ababapanga bicare bige. Dusoza. Yego. Gira ubutumwa ugenera abasobanuzi n'abantu bagakunda. Hakuno bakunda agasobanuye. Abasobanuzi rero kambahereho, kambihere ubutumwa bwanjye. Ndabinginze gakora. Ariko mugakore kinyamwuga. Kinyamwuga. Nimukore za filimi musakuriza abaturage ababumva. Mugende gake, filimi ubu yikontrolinga ni yawe no uyigena, ariko gusakuriza muri filimi mubigabanye. Agasobanuye kacu gatera imbere kandi muzatera imbere, muzabona n'amafaranga kuko twebwe amafaranga twarayabonye pe, ipinda ryabagaho twarayabonye, ariko nabo nibicare hasi bige. Mwicare mwige. Nimba hari ikintu runaka ubona nge nagufasha, waza uri umusobanuzi nkagufasha, ukambwira ati yakuza hano sasa hano nahagenza, ndakwigisha. Kamaro niwe ugifata abantu bigira abantu badanye mwabyana. Noneho n'abatwumva abakunda agasobanuye, nimukadukunde muvuze induru gusa, mukunde munishyura wa musobanuzi kugira ngo abone ejo bundi ibyo azazana, ibyo azabakorera. Ariko babafana b'ibyumba turabarambiwe, abo ntaga gufana uwo. None se yakuza ukabona ari iki cyakorwa kugira ngo bano bafana be kuba b'ibyumba? Kuko buriya urabivuze uravuga ati nibadufane, sibyo? Ariko uburyo badufanamo bekuza bavuze induru, ahubwo badufane bana. Okay, nimba ushaka kumenya ko abantu bagukunze, clear group yawe, mugire amafanzi yanyu y'abafana banyu, umenye ko fanzi perfect, fanzi runaka. Nk'ubu ngiye mfite fanzi, iyo ngize gato n'ubushize narabibonye bari gutora, fanizi yawe yaragutoye, kuko ndibuka igihe cy'itora cyari kigiye kurangira, cyari kigiye kurangira. Noneho icyo gihe kigiye kurangira, ikintu wakoze ni igiki? Ushobora kuba warabwiye abafana bawe, bahise batora muhita mugera mu 1100. Ndabyibuka rwose. Urumva ko nimukore fanzi, abasobanuzi nibakore bagire fanzi zabo. Hariya nibwo uzareba ese abantu barankunda. Numara kubagira, nihagira ikikubaho bivuge muri groupe, bagutabare cyangwa nibagutabare uzabibona. Nicyo kintu. Cyangwa se hari filime ufite runaka baragukunze, bavuga ati iyi filime rero ndayicuruza gutya, mugire ikintu mushora ubundi nyibakorere bagashora. Ariko babafana babavuza nduru, njyabo simba afite shwi. Abo ntabo ngira ngira abafana banshigikiye muri byose. Fanzi yakuza higiye tukagenda, twakoresheje ikirori tukagikoresha, twagiye tukagenda ahantu hose ngemba ndi ari ngombwa fanzi yakuza. N'ubu iyo mumbwira hano ngo fanzi yakuzije, ntabwo twari kubona ahantu tubashyira, ariko nari gufata muri komiti yazanye imbere. Yego. Fan base yawe, fan club yawe. Fans yakuza rero, iyo mumbwira ko nayo muyikeneye yari kuza, ariko nkazana komiti kuko fans yakuza ni benshi, mwabicaza hano nawe. Yakuza kana biranga. Musobanuzi ufite fans yakuza ifite na komiti, ifite ibintu ikora bigaragara ku mugaragaro, irafasha. Bagutera inkunga, uradwaye baragusura. Ibyo byose biri muri fans Yakuza, ni nayo yanoye ingeza ku itsinzi. Yakuza, iyo fans yawe, ibihe bikorwa biheruka ishobora kuba yarakoze abantu bashobora kuba bazi? Hari abatishoboye hano za Kimisagara, bagiye kubafasha, bafashiza umukecuru, bafasha n'abana babiri batishoboye, abandi babishyura mituweli. Urumva fans Yakuza irimo irakora. Irimo abantu bangana icyo ugereranyije nk'umubare wabo? Ah, abantu ni benshi, abantu bageze mu 1000. Abantu 1000 ikintu wakora. Abantu bageze mu 1000. Nshimira cyane présidente wa fans Yakuza ari mu Mashami, nkashimira na vice présidente we ariwe n'abacyara, nkashimira n'umubitsi Mama Sharifu Muhima, uwo ni umubitsi wa fans Yakuza. Nawe ndamushimira, nkashimira na Mama Sumaya, abo bose abajyanama Muwonge, nkashimira na Lucky Fire. Lucky Fire, ahantu fans Yakuza igiye, Dusabe Dusabe Imana Imana Emmanuel. Emmanuel niwe ushiramo murare. Son of Michael Jackson. Abaha murare, kuko nawe ni umufanzi. Sanze Ari muri yagiye fans sha. Yakuza. Cyane rwose, ahantu fans Yakuza yagiye niwe ubanza gushyushya. Niwe ubanza gushyushya, nawe ndamushimira cyane. Ni ukuvuga Lafayette fans niwe Yakuza- mugabo uvuzwe muri uru rutonde. Fans Yakuza irakomeye cyane. Ninkubwira ko ikomeye, iriya ni inkingi za mwamba njyewe zirimo zirampushinga hejuru. Yakuza, abantu bari hejuru bose ushimizi ko Lucky Fire niwe mugabo wenyine ugaragayemo, abandi bose ni abamama. Aho ya harimo n'abandi, harimo na perezida wo hejuru ariwe Harimo na Muwonge. perezida. Ariwe Muwonge. Nawe ndamushimira cyane kuko Ni umunyamahanga. Ni umunyamahanga, irimo abanyamahanga. Irimo Abanyarwanda, ikabamo abanyamahanga. Groupe bayidushyire, bayishyiremo. Ni groupe mbese ifatika. Oya, nanjye Ifatika. bakire muri groupe. Bafite n'imipira yanditseho fans Yakuza. Imbere handitseho Mazimagari, inyuma fans Yakuza. We nibanshyiremo, umva nkubwire, mba nipanga akazi. Abanyamuryango ba Yakuza mu bafanizi, ibaba nipanze akazi, aho mujya rwose mujye munjyana, nanjye nzamafoto. Ugomba ibikorwa byanyu tujye tubikora bigaragara. Yes, turamubonye umunyamuryango azaba Ibaba. Ibaba nzanaye mbacyatura udufoto Mama twa Shami, danje. ubyumve rero, umuntu bita Ibaba, ahantu fans hose izaba ijya, Mama Shami, ubyumve, ntimukamusige. Yakuza, ni byiza cyane, ndishimye. Ya, nanjye Wari uvuze ndishimye. kuri kino kintu cya wenda, reka tube tuvuyeho agasobanuye n'abasobanuzi wabahaye inama ifatika, kandi keretse utari kumva n'abo wakubise inki zo kunda rwose, ibabo barimo arishima Gusa arimo ntihagire babyatuye. undakarira, ariko navugishije Ariko hari ikintu nshaka, hari ikintu ejo, hari ikintu numvaga nakubaza. Uri umuntu uba muri entertainment. Ikindi nanone uri n'umusitari, Yakuza. Byese uri umusitari. Buriya umuntu hano mu Rwanda kuvuga izina Yakuza ni nko kuvuga izina Rocky, ni nko kuvuga izina Junior, keretse umuntu utazi ibyo Utabizi, bintu. Yakuza, Didier, Rocky na Junior. PK. Abandi bose nta nubazi cyane, abandi bose nyine baracyari kugenda bishakisha. Nakubwiye ati ngende kuvuga nk'umunyamakuru, ntabwo ahandi kuvuga nk'umusobanuzi. Ni ukuvuga ngo ikintu cyakubaza, Ibaba ni ikintu nabonye akunda gushyigikira cyane cy'abakobwa basigaye biyambika ubusano ku mihanda. Impamvu nabivuze ni uko nzi ko uri umuntu ukunda, yewe windeba nabi man, utankubita. Ibaba niwe muntu ushyigikira abakobwa bagenda ngo Ngo bambare ubusa bambare ku muhanda, kuko ngo aba yumva ngo baberewe bya danger. Ariko numvishe uvuga ko ugiye kumujyana muri fan club yawe, Yakuza. Rwose icyo kintu uzabanza ukitondere, kigendemo neza. Ashyigikira abakobwa bagenda bambaye ubusa ku muhanda. Fans Yakuza ni umuco. Fan Yakuza, umbabarire unambwirire, kuko hari imyambarire kuri ubu ngubu abakobwa benshi cyane bari kugenda bambaye, rwose ukabona ko irimo iragenda iraburiza ku muhanda. Ako kantu. Ako kantu uvuzeho k'imyambarire mibi y'abakobwa, burya Abanyarwanda dufite umuco wacu tugomba kuba twagenderaho, ntitugafate iby'abazungu aribyo tugenderaho. Dufite umuco wacu, uzasanga n'umukobwa akubwira ati erega njye ni uburenganzira bwanjye, njye ni uburenganzira bwanjye kwambara gutya. Ni uburenganzira bwawe, ariko witwambarira ubusa, ntushake turebe za buyoya, za kucukucuku. Urashaka kutwereka za kucukucuku? Izo ntabwo dushaka kuzireba, turashaka yose. Ubuse nzagutereta gute wambara akantu kagufashe gutya? Nimara kureba ukuntu uteye, ntabwo uzanguke. Za punyuri, punyu. Ambara Umuponyo. neza, yego, uyu Uzajya tambuke. Uhita uvuga ngo donc urabona Utambuke ndaponyetswe. tukurebe, tuvuge ati uriya mukobwa ebana umwana ni uwahe, nkagukurikira ko numara kunyereka se pucukucu, urumva nta kintu. Azajya atuma abagabo duponyoka. Dukunda ibyacu by'umuco wacu, yego. Atazatuma abagabo duponyoka. Ku muhanda murumva ko yakoze, arimo arabagira inama gusa. Namanya neza kuri buze kwemeranya n'umukobwa bita Diane ukora kuri Kwibaba Studio. Aba Studio, umukobwa bita Diane warabaye ati mu kiganiro duherutse kugirana naratubwiye ati umuntu agomba kwambara uko ashaka. Ariko nabivuze. Kandi ndakibuka. Nabivuzeho ibyo. Nakubwiye, ashobora kukubwira ati ngo ni uburenganzira bwe. Ntabwo tubyanze, ni uburenganzira bwawe. Ariko nawe witwambarira ubusa. Urimo uratubangamira. Urimo uratubangamira, urateza abagabo ibibazo. Usanga abagabo bifatafata ukuntu. No ambara uko ushaka, ariko mbese wikwizemo. Nawe ubyanze wambare, ni uburenganzira bwawe, ariko Ariko widufatira abana ngo ugende ukubite hasi, wondagure, wonyagure. Ibyo bintu ntabwo ari byo. Yo, ibyo simbishigikiye kabisa. Uwo Diane wanyu rero, ntabwo ndi kumwe nawe. Diane, urabyumva neza, mwihorere, igihe tuzamuhuza nawe umunsi umwe cyangwa tuzajya oye. Donc Diane yanadusabye ko umunsi umwe azajya mu gasobanuye kureba ukuntu bagakora. Ntari. Uwo munsi tuzapanga tukajya kureba, gusura ahantu Nta hamwe kibazo. tuzajyana. Yego. Nitunahuza ubwo tuzamubwira ko twaramugusurije, tuzanajyana. Cyane, mumusuze cyane Diane. Perfect, dusoze. Reka dusoze dushimira abantu bageze kuri uyu munota bareba iki kiganiro. Cyari uburyohe, cyari ubutamu. Abantu bifuza ko dukomeza kuganiriza abasobanuzi n'abandi twabashaka tukababona. N'abandi bantu batari abasobanuzi, abafite ubuhamya n'iki byose, twabaganiriza nta kibazo. Yakuza, Oui. turagushimiye. Nanjye ndabashimira cyane byimazeyo. Dushimiye na fan base yawe. Harimo Rakifaya, n'umuvandimwe, umushuti wacu cyane. Uwo ni Mashami, we president Vice wa Fanze ni yakoze. president. Urumva ko ni na fondateur, urumva ko ni umuntu ukomeye cyane. Umuntu aba agomba kubahwa cyane. Nawe umudushimirire, umubwire ngo fan base yawe twayikunze, tuzayizamo pe. Babonye n'umunyamuryango mushya wipanze akazi, nyiri babasha mwibaba Studio. Turabashimiye cyane rero abantu ho muri hose. Televiziyo ni Byose Media TV. Byose Media TV. Ngewe ni nyiri baba wa hostinze. Murakoze cyane, mukore subscribe.